njewe uko nabishobojwe naramushyinguye noneho niba baba bafite ukundi kuntu bari bumushyingure bamuhambye ejo nibaze bagende bamutaburure bongera bamushyingura uko babyifuza ahubwo ayamo barishima kuko nabashyinguriye usayamo barasakuza mu biki ko mbona barimo kwirata mu masata tu n'igice za mu gitondo nibwo barimo muzehesha mu kigabori waturutse muri gicumbi bari bageze muri Kabarore aho bari baje gushyingura umukecuru wabo uherutse kwitaba imana azize uburwayi mu kuhagera basanze uyu mukecuru yarayashyinguwe n'umwuzukuru wari nawe wari umurwaje ibyatumye habaho kutumvikana ku mpande zombi aho bari baturutse kure bavugaga ko bagakwiye kuba babamenyesheje ko bamaze gushyingura ngo ntibirirwe bazinduka ndetse ngo bakoresha n'amafaranga mu ngendo atari ngombwa bitewe nuko ngo nubundi cyari kibazanye basanze baraye bagikoze akimara gupfa uyu ngo ikosa tumushinza ntago yigeze atubwira ko umuntu bamushyinguye guturike no kujya mu madeni ku buryo twageze fosi cyane tuzi ko umuntu araye tunamubaje si umuntu yaraye ngo umuntu arahari impamvu bibaye impagarara turageze umuntu turamumura yashyimwe ye ni twashamo kigabiza abanuye muri gicumbi mu murenge wa Bwisiki noneho mbaza uyu mukobwa ubwo ni umwuzukuru wanjye muri make Amaze se kwa wamamagaye mu gitondo tukavugana umuntu wamamagara ngo nze gushyingura ari hehe arambira ngo ejo bamaye uburenganzira ngo nashyingure ndabaze se bagwaye uburenganzira gute kuyumbwira nyirimo mu mayira ntaragera hanga nkaga nigarukiye yuko ari wa mushyingwe nazaga gushyingura iyo kitanyu kitanyuze nuko uyu yatumye nwika itike yanjye reba kuva gicumbi Uyu mwuzukuru wa nyakwigendera ari nawe wamubaye hafi mu burwayi bwe avuga ko icyatumye afata umwanzuro wo kumushyingura ari uko ngo yari amaze iminsi ibiri kandi nta n'ubushobozi yari afite bwo kuba yamujyana kwa muganga ngo bakomeze kumubika ndetse akavuga ko n'umuhungu we w'imfura yamenyesheje uburwayi bwa mama we ntacyo yigeze amufasha naho abangaba ngo bazindutse baza kumureba bo avuga ko nta hantu abazi ndetse icyatumye abareka bakaza yashakaga kumenya abo bene wabo batigeze baza gusura umurwayi ahubwo bakaza ari uko yamaze kwitaba Imana Uwo namenyesheje nari nzi ni umuhungu we mukuru niwe wenyine nari nzi ahubwo bagomba kwibaza ngo uyu mwana ko yamenyesheje umuhungu we mukuru uwo muhungu wabo mukuru kuki atamenyesheje abo kuko njye bano nago mbazi pe simbazi ko niko kuri ahubwo uwo muhungu kuki atahise ahamagara abangaba ngabibabwire ngo bangerewe njye narwaje umuntu njyenyine naragiye njya kunyagatare njya kumusura nsanga umuntu yararwaye yararembye kandi ngabangaba ni bene wabo ndarandavese uno muntu ko na mwana n'umwe umugeraho no mucecuru ko mfite ubushobozi ngiyewe naza nkamuvuza namuzanye nkamuvuza niba abana ye baramwanze nanjye mwange ndamuzana ndamuvuza nubwo ni papuro bya kwa muganga byari bihari ahubwo nuko mucecuru abijugunye ariko abaturanye banje nyine babimfashagamo barahari mucecuru ndamuvuza na n'umuntu n'umwe wangezeho dore no mwuzukuru we niwe wangezeho araza Nawe uzi abangaba n'imbabazi simbizi ahubwo ikosa yakoze kuki atagiye ngo ababwire ko umucecuru hari yarwaye ariko ngiwo nari nzi mu muhungu wabo mukuru narabimumenyeshaga nkubwira ngo umucecuru ararwaye ngibyo ngibyo nibimurebo nahapfiriye ndamamaga nubwo se umucecuru kwapfuye ni igiki cyo gukora yagiye kumbwarambwa ngo muhambe n'utamuhamba mujugunye umucecuru w'umuturanyi hariya yari ahari ari kumva namamaga kuri telefone Umuhungu we mukuru umuhungu wabyaranyirizina ari hano ntago ari hano nuko ngiye numvishije binchobeye ndandi kumwe n'umurambo na muntu wo mu muryango we numwe ndimo kubona ndavuge se umuhungu we narinzi nari nishingikirije arambwiye ngo nimuhambe cyangwa mujugunye ko mfite abamambira uno muntu nkaba mfite ubushobozi bwo kumushyingura umurambo aragoma mu nzu nuko nahise mfata umwanzuro mpamba umuntu Bamwe mu baturage twahasanze bavugaga ko uyu musaza yaje guteza imvururu gusa ngo uyu mwuzukuru ntago yari kubona amafaranga yo kwita ku murwayi ngabone n'amafaranga yo kuba yamujyana kwa muganga ngo bakomeze kumwitaho cyane ko n'uyu musaza wavugaga ko ari bene wabo atabyemeraga bitewe n'uko ngo yaherukanaga n'uyu mukecuru mu 1994 nge mu batabaye narindimo nta muntu n'umwe nigeze mbona habe numwe muri abo bantu bose umugore turakorana mu buzima bwa buri munsi ahubwo yemuze wari uri he aje gutera imvururu none se buri amusaza ndamya neze ko byanga bikunda yahoza avuga ngo aheruka inaha muri 94 kuva muri 94 azi ko afite umubyeyi akamenya ko yarwaye
iyo myaka iciyeho yose yaraje kumufasha iki none se ubundi kibazo ko umuntu yashyinguwe akabashyinguwe n'uyu mukobwa nawe n'umwuzukuru we niko numvisha sibyo yashyinguwe n'umuryango we ubundi ari kugira ngo bamutaburura murebe ubusa wa mumuhabwo yamumaze iki yamufata akajya kumushyinguriwe yashyinguwe mu irimbi hari irimbi rishyingura ubuyobozi butabizi nase tuvuge ko uyu mukobwa ari wamwiciye akaba yamwishyinguriye uyu mukobwa yamushyinguwe amushyingura byemewe kubo ngo atahageze sibyo ntago ari kusa ry'uyu nguyu ntago ari gufata umuramugabo umara n'icyumweru mu nzu niba yaragize ubushobozi bwo kumurwaza birumvikana agize n'ubushobozi bwo kumushyingura yari no kugira ubushobozi bwo kumushyira muri firigo ngo ategereze iyo miryango itaramwitayeho anarwaye ibi byaje kurangira abo baturage bose ubona ko basa nk'abari guhana hantu uyu musaza nawe akuramo ake karenge yisubirira igicumbi ariko agenda ubona ko arakaye ndetse anavuga ko atazagaruka muri uyu muryango ibyatumye abandi baturage nabo bavuga ko uyu muryango ushobora kuba ufite amakimbirane yabo yihariye akaba ari nayo nkomoko yatumye bamwe mu bagize umuryango batabasha kumenyeshwa ko umukecuru wabo yitabye Imana Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo Bamwe mu barimu n'abarezi bigo by'amashuri kuri bavuga ko nyuma y'uruhuri rw'ibibazo bahura nabyo byakomejwe kugenda bigaragara mu mwuga bakora ngo ko basanga igisubizo kuri icyo kibazo ngo ari uko nabo ngo bagira umudepite ubahagarara mu nteko ishinga amategeko ngo no bagahagarirwa bityo ibibazo byabo bikabasha kujya bibasha kumvikana mu buryo bwihuse Kiza cyane mu gihe mwarimu afite umuhagarariye by'umwihariko mu nteko ishinga amategeko ndatekereza ko mu gihe hari amategeko cyangwa se indi mishinga iri kunozwa by'umwihariko irebana na mwarimu cyangwa se n'ibigendanye n'ireme ry'uburezi uko ijwi ryaturuka muri ministeri no mu nzego zindi zifatanya na mwarimu cyangwa se zifatikanya nawe kugira ngo uburezi burusheho kugira ireme ndumva ayo majwi ahuriranye aganisha ku kintu kimwe byatanga umusaruro cyane kugira ngo mwarimu ashyigikirwe kandi mu rwego rwose rushoboka yaba ari njye n'undi urahanganda atekereza yashimira leta y'ubumwe bw'abanyarwanda umudepite ubundi iyo batoye chef de classe mu ishuri ntabwo ari ukuvuga ko ari umuntu urusha abandi bose ubwenge ahubwo chef de classe ni wa wundi ubona ikibazo kiri mu ishuri ashobora kukigezwaho n'abanyeshuri akakibatwarira umudepite rero ni uwiki Nubango mwarimu wese ntabwo ashobora guhaguruka ngo agere mu nteko ishinga amategeko avuga ikibazo mwarimu afite ntashobora guhaguruka ngo agiye kwa perezida wa Repubulika avuga ikibazo mwarimu afite ariko byashoboka ko abantu baba bafite link cyangwa se connection n'umudepute bitoreye binyuze mu zindi nzego leta yacu yashizeho mu buryo bwo kusantralize kwegereza abaturage ubuyobozi noneho umudepute akajya twara mu nteko by'ibibazo bya mwarimu Nubona hari ibazo mwarimu abagaragaza dufite gahunda ya NST1 y'imyaka 7 gahunda ya leta y'imyaka 7 ivuga ko 2024 60% by'abanyeshuri biga bazaba biga mu myuga na tekinike ariko uyu munsi urebye uburyo babashyira mu myanya ntabwo dufite icyizere ko iyo ntego izagerwaho urasanga mwarimu wigisha mu myuga n'ubumenyi ngiro mu ishuri ari kumwe n'abanyeshuri 5 nyamara ahandi muri rebu bataka ko bafite umubare w'abanyeshuri benshi ibyo ngibyo uburyo bagabanya abanyeshuri mu myanya babashira mu mashuri usanga nta murongo urahama twe tubonamo dufite umudepite rero twamubwira ibyo bibazo akagenda muri nesa niyibatanga akavuga ati aha hantu turi kubona hari abanyeshuri bake kandi gahunda ya leta ivuga ko 2024 60% bazaba biga mu myuga n'ubumenyingiro ko turi kuri 20 bizakorwa bite ariko nkanje nka mwarimu uyu munsi mbivuze ntabwo nzajya kwa perezida wa Repubulika ntabwo nzajya mu nteko ishinga amategeko ngo mbijyane nuvuga ngo nk'uko ishuri rigira mwarimu nk'uko akagari kagira umuyobozi natwe tugize umudepite uduhagarariye nk'urwego rw'uburezi yazatugereza ibibazo byacu aho twifuza Bakomeza bavuga ko ngo mu gihe byagerwaho bakabona ubahagarariye ikibazo cyabo cyavugutirwa umuti akenshi usanga ibibazo bya mwarimu bigarukira ku rwego rwo hasi ariko tugize umuntu mu nteko hari twaba tugize amahirwe kuko bya bibazo byagera kure hashoboka
Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente ubwo yitabiraga ihuriro ry'abarezi b'abanyeshuri n'abayobozi b'ibigo by'amashuri yavuze ko kimwe n'ibindi bibazo byagaragajwe ko atari ibibazo babagejejeho ahubwo ko babatumye ngo bishakirwe umuti. Kimwe n'iki cyuko abarimo basaba umudepite nabyo ko bizigwaho kandi bagasubizwa mu gihe cyavuba. Ibi babitangaje ngo mu gihe amashuri yisumbuye na za kaminuza bo basanzwe bagira umudepite n'umusenateri mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda, ibintu bavuga ko byaba ari magirane niba umurezi ari ijisho ry'uburezi mu Rwanda mu gihe byagerwaho ko byaba ari guhuza imbaraga. Janvier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali.